Gazi, ibihe byiza cyane kuva mu isi muduhima kutugaragariza ndetse no kutwereka yuko tubana bya buri minsi. Ino akaba ari umwami w'umwana official. So guys, wamaze gukanda subscribe twinjire ibijumbura hamwe n'umusore wacu witwa Muneza Christopher. Wamaze gukanda subscribe, ahasigaye twigire ibijumbura hamwe na Christopher. Cyangwa uracyari aho ngaho gusa, uracyabyigaho. So ni ukuvuga ngo rero Christopher yasoje imyitozo ye ya nyuma mbere y'uko yerekeza i Bujumbura hagiye gukora igitaramo. Murabizi neza, ni nababwiye yuko ku itariki, kuri ayo matariki, ku itariki ngira ngo 30 nibwo Christopher azataramira i Bujumbura. Ku itariki 31 nibwo umuhanzi witwa Chris Easy azataramira i Bujumbura. Kuri iyo tariki kandi nibwo abazwi nko kuramya no guhimbaza Imana bazwi nk'itsina rya James na Daniela nabo nibwo bazataramira i Bujumbura. Ibyo bintu murabyumvishe, ibyo bitaramo byose biri Burundi. Gusa igitaramo cya James na Daniela ntabwo kiratangazwa neza, nta makuru yacyo ahagije arajya hanze. So ntabwo turamenya ukuntu byestaye. Ni ukuvuga ngo rero Christopher utegerejwe mu gitaramo agiye gukorera i Bujumbura yakoze imyitozo ye ya nyuma n'itsinda rizamufasha gucuranga mu buryo bwa live mbere y'uko aba bafata urugendo ruganisha i Bujumbura. Byitezwe yuko rero Christopher azahaguruka i Kigali ku itariki ya 28 Ukuboza 2023 yerekeza i Bujumbura, hafite igitaramo ku itariki ya 30 Ukuboza 2023. Kuri uwo ku itariki rero ya 27 Ukuboza 2023 Christopher yakoranye imyitozo nyuma ya nyuma n'itsinda ry'abacuranzi nyine rimufasha gucuranga kwa kundi abahanzi banza bagakora umwitozo. Mwarabibonye na bayago barabanje bakabikora n'iki kugira ngo we n'itsinda ry'abazamenya ibyo bazacuranga bazamenye n'uko bazabyitwaramo batazananyuranya nawe n'iki subuwezi. So rero nuko nguko byestaye, umuhanzi witwa Christopher agiye kwerekeza i Bujumbura ahagiye kubatamo ikintu bita show and show. Muri muzi uyu mwana w'umuhungu ni umwe mu bana bagiye bakora cyane kuva akiri muri Kina Music no kuva avuye muri Kina Music. Christopher ni umwe mu bahanzi b'abahanga cyane, azaba atamaye za ndirimbo ziwe. Christopher afite indirimbo menya n'andirimbo mbagira pe. So mu kiganiro rero Christopher yagiranye n'igihe, niba mwabikurikiye, ariko ntabwo mwabikurikiye ndabizi, muri iki kiganiro Christopher yagiranye n'igihe nabonye yavuze yuko imyiteguro ya nyuma yayirangije, ahamya neza yuko igisigaye ari ukugera i Burundi akareba uko imyiteguro yo ku kibuga kwa kundi avuga imyiteguro y'ahantu kizabera ukuntu imeze mbere yo gutanga ibyishimo ku bantu bazaba baje kubureba. Christopher yavuze yuko ubu ngubu bamaze kwitegura igisigaye ari umunsi w'igitaramo kugira ngo atangire abatemo papa hari wanjye. So rero mu Christopher ntabwo azatarama na wenyine, yavuze yuko ubu ngubu ikintu gisigaye ari ugutaramana n'abakunzi biwe, anabasaba kandi kuzitabira igitaramo kiwe bakaza ari benshi cyane kuko abafite ibintu bikaze. Christopher ugiye gutaramira rero Bujumbura azafatanya n'umuhanzi mukuru. So mani ntago mwakwiyumvisha ukuntu umuntu bita Big Fizzo aruta ba The Ben mu muziki. Big Fizzo ni mukuru cyane. Ndamenya neza yuko ba The Ben ashobora kuba baraje mu muziki Big Fizzo amaze igihe akora, ibaza ariko Big Fizzo ni umwe mu bahanzi bakomeye cyane mu gihugu cy'i Burundi ndetse no muri Afurika muri rusange, kuko ni umwe mu bahanzi bakomeye cyane, ni umwe mu bahanzi bamazemo igihe. Big Fizzo rero niwe muhanzi bazaba bari kumwe, bazamufasha nyine ku rubyiniro.
so reka twifurize amahirwe masa uyu muhanzi Muneza Christopher ewa tumugutikude chapeau.